Uzabona umukobwa aje hano kunsura, rwose abaje kunsura kugira ngo tuvugane business z'akazi, ntabwo bari ukuvuga ngo tungwaje ngo turyamane. Yumva se. Wese bitwaye ikintu uje tukajya gusangira hariya hepfo? Eh, ujye kungurira? Eh. Urahira, ujye kungurira iki? Icyo washaka cyose, nta kibazo. Umva naje mbese, umva ni umva nanjye nibagufunga gufata umwana ku ngufu. None se ko nazi gufura ikariso yanjye? Ikariso? Nta kibazo, nayo nzajya nyifura. Ubwo si byo biragoye koko, mabuja? Ndabizi, reba iki gipangu cyose nta mwana mufitanye, baramuke bamufunze abe babona ukuza kugukura muri ibi bintu. Buriya njyewe mfite 300,000 kuri konti. Iyi nzu mureba, buriya njyewe mfite muri kubasamira cyane. None buriya ehe ngire gutya se nkore ku cyuma nzane 5 bumwe? Iraki izo ngizo. Njyewe mfite amafaranga muri aka gace, uwo nashaka namufungisha, amumazamo igihe nkanamufunga. Ntuzampere, ntuzampere. Oya, kugira ngo rero, kugira ngo njyewe ugendane nanjye neza mu rwego rw'amafaranga, ubundi ugomba guca bugufi. Ndaguhamagara, buriya nababonyemo impano kuva twamenyana. Kuva nasari. Ngiye kuva nakubona uzagira inka cyagiye ukavura ikikungu kigakubita bye, nahise nkubonamo umuhanzi ku izina ry'Imana. Iyi ndirimbo tugiye gukorera aha ngaha nituyikora, impamo y'Imana bonite tuba bataruzangana. Si wowe impamvu nakwemera. Buriya rero umwana ubwo bwanwa bwawe buriya kwikote kwikisha, noneho batumanitse ku kabari, noneho ariko tubibuze kuririmba ukaba wowe tumeze gusa byata, noneho n'iki cyanwa kiwe, noneho baravuga ati none se mba nakurebye, urumva mba nakurebye, buriya wareba n'umutima butike cyatana n'amategeko kuri rero fresh. Ntabwo nari nabita izina kuko muri abana b'ingagi, twebwe tuzitwa izina n'abantu. Ariko nanone umva akandi kantu: isafuriya ntabwo wayitereka ku mashyiga abiri ngo bikore, byakunda? Oya, nibyo. Ariko iyo itetse ku mashyiga atatu turebye bitetse, natwe rero twubakiye ku nyabutatu. Turi abantu bangahe? Batatu. Urimo uravuga ngo tugira gutya, leta mfotora, noneho ufite mikoro uri imbere y'abantu benshi. Ubona nateruye igikombe wana. Baduhamagara noneho dutambuka nyine. Reka mbabwire, mfite indirimbo, buriya nta indirimbo kera najyaga ndirimba ngo icyiza cyo kuba igisambo ugenda widegembya, abantu bagutinya. Ubu urumva koko ngiye nakora ibyo bintu mvugishije ukuri? None byose nticyandikije gutuza. Ni karibu, ni karibu, reka kadakora kudakingura, ni karibu. Maye, bite se? Itore. Uraho urata, urabibona noneho ko natse ubu, noneho nsigaye mfata amaselfie. Duheruka naryo byari shamaye. Ebo uko mutamvugisha, ubundi bimeze bite? Eh? Mfitanye ikihe kibazo nawe? Urambona ute? Ndeba. Eh? Ndeba bya. Chéri, hatavuga kutavuga. Ariko chéri, ndavuga iki? Iyi nyana y'imbwa yandiye amafaranga, ngwino hano, yandiye amafaranga 100,000 yo byacu. 300,000? None nyagutumba akaba ari kuza mu rugo rwacu yivugisha ibigambo byiza nk'umutagatifu, kandi ari inyana y'imbwa yoga. Nishyure muri 300 nakwibye, nishyure n'3,000 bagukubite, bagucucume. Umva we, umva we. Ubu mfite uburenganzira. Attention. Umva nkubwire, mama we. Attention. Ubu mfite uburenganzira. Babuki. Nkoraho, nkoraho. Ugize Mageragere. Umva we, ugize ngo wagutwaye 300,000. We mutanteranira n'ibihe. Nshyize agashyi ku munwa byonyine, nshyize urushyi ku munwa byonyine, nakishyura amafaranga 5,000 bagahita bacucuma. Wumva Mageragere neza, wumva mukisanga. Uburyo bwanjye nagira uruhare mu kubakata imyaka muzamaramo muri bazavamo mbishatse. None se bashaka Uyu munsi ntabwo uva hano, urabyumva? Ushaka ko ku izina ry'Imana ko uyu munsi nuva hano. Aya ni amafaranga ufata mu mashinga, ubu nakoramo inoti imwe gusa ku izina ry'Imana. Uyu munsi uraguma muri iki gipangu. Oya, nicyo ushaka nkwereka. Oya, noneho reka nikure. We kora, we rimwe uzambona, uzambona nikure wa musensi we. Niba munashaka kunyica, wowe ugenda hanze. Nakubona wize. Nizana igize ngenda kurega agakote hamwe na Rukundo. Wari uje kurega kandi ari wowe gisambo. Njyewe abantu bahora banyita igisambo, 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 abantu bose banyita igisambo. Ejo bundi gakote anyambura ubuza atwara imyenda yanjye. Hejuru ya radiyo. Hanyuma Rukundo nawe amene wifu, njyewe rwose nanije kurega. Radiyo y'agakote si wowe uyifite? Ihene ya Rukundo ntabwo ari wowe wayibye. None uraza kurega ngo bakwibe. Umuyobozi, njyewe nanije kukubwira rwose, njyewe mbihanize. Ahubwo nagira ngo nkumenyeshe ko inama y'umutekano twari dukoze, twabafatiye ingamba ibisambo mwese muri karitsiye tugiye kubacamo. Tugiye kuhagurukira na daso n'abashinzwe umutekano, kuko muri iki gitabo umaze kwiba inshuro zirenze eshatu, none ngo urizanye bakwita igisambo, ahubwo ni wowe gisambo. Ninde wamfashe niba? Ni wowe gisambo. Ibyo bintu mwihaye byo kugenda muyogoza ingo za rubanda, mwiba hirya no hino, twabahagurukiye ubu ngubu ibisambo mwese tugiye kubaca muri karitsiye. Niba utari unabizi. Njyewe urabona umuntu w'intangari nkanjye wihaye umwana wo mu gisorori, njyewe nta muntu. Vuga ngo ahubwo wamaze ihene z'abandi, wamaze amaradiyo. Wanza ntanganikiwe ujye utangira umuryango. Sasa muyobozi, kubera ibigambo byinshi uvuze n'ukuntu nshinjije nari nje kukuregera, ndigendeye. Ahubwo ndaje dukazira umutekano, ndaba ndebeje aho muzajya mwiba noneho. Ubu tugiye gukaza irondo abantu. Genda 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 va. Ikoreshwamo naho ubundi se n'umugabo n'ubundi. Ahubwo izo mbwa zikuzengereza, ndaje tuzihagurukire, ndaje turaza kuzihagurukira cyane rwose. Niyo nkaho umwana wo mu bisubizo nguriye.